mureke dusobanukirwe impamvu abakire nka Elon Musk ufite triliyoni z'amafaranga cyangwa z'amadolari avuga yuko mu myaka 10 izaza amafaranga nta gaciro azaba afite. No muri World Economic Forum nabwo bakavuga yuko gushobora kuba nta mafaranga uzaba ufite ngo ariko kandi ubaho mu byishimo. Reka rero nibyo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi, turebe impamvu ya bino bintu, kuki babivuze, kuki batangaza ko mu myaka 10 iri imbere nta agaciro kamwe, nta mafaranga umuntu azaba akeneye ariko kazaba yishimye. Ese birashoboka cyangwa ni magambo gusa? Mwongeye kwirwa nshuti z'umuryango itamtam aho muherereye hose, nizere yuko mumeze neza. Mu kiganiro umutrillionaire, umukire kurusha abandi bakire bose kuri iyi si ariwe Elon Musk, kiri umusore cyane rwose, aracyari umujene, yavuze yuko ngo amafaranga mu mwaka 10 iri imbere nta gaciro azaba afite. Ntabwo uzaba ukeneye amafaranga ngo wishime, amafaranga muri make azaba nta mpamvu yayo yo kuyagira. Ibyo byatumye abantu bavuga amagambo menshi, bavuga ko ari ubwibone, bavuga yuko ndetse baranamutuka, bavuga ko nta n'ubwenge agira, ibintu nk'ibyo byose. Ariko we aza kubisobanura mu magambo akurikira. Dore impamvu yatanze, avuga ko amafaranga aza ngo the money would no matter in 2036, roughly 10 years from now. Yaravuze ngo AI n'amarobot azaba arimo gukora akazi mu buryo bwihuse kurusha igihe cyose cyabayeho. Bityo rero ikiremwa muntu kizaba rimwe na rimwe, ubwo yatanaga urugero rw'Iburayi cyangwa muri Amerika, abenshi bazaba babaho ku nkunga za leta, ariko aribwo buzima biberaho. Atanga urugero bavuga ko mu gihe uzaba utagifite akazi kubera AI, kubera amarobot, icyo gihe uzaba ufashwa nkaho muri make wabuze akazi. Ubwo byaba byiza witabiriye ibintu bya gym no kujya muri siporo kugira ngo ube fit mu mubiri wawe. Ariko bamwe bavuga ko kuri ingingo ya AI na robot, bavuga ko buriya ngo hari imirimo itazigerwa isimburwa n'ibyo bibiri. Batanga urugero nk'abantu bakora iby'amazi, abaplombier, batanga urugero nk'abakanishi b'imodoka, batanga urundi rugero nk'abantu bubaka. N'ubwo bwose hari ibyo robot yegishobora kubaka, ariko hari ibyo robot ubu ngubu muri iyo myaka 10 izaba itarageraho. Dore ikindi kintu cya kabiri Elon Musk yatanze, yaravuze ngo goods and services will become extremely abundant. Avuga ngo service n'ibintu, gutanga ibintu ni kuvuga ngo bizihuta cyane kurusha mu gihe kiriho. Avuga ngo nko gutanga service y'ibiryo, guhinga, kuzana ibyo bita nka delivering, bya nk'ibi ubona Amazon, ibiki byose ngo bizihuta kurusha ikindi gihe. Ngo kandi ngo ikindi kurusha ikindi, ngo manufactories inganda zizakora cyane kurusha ubu ngubu zirimo gukora, kuko icyo gihe hazaba harimo amarobot menshi, hazaba harimo AI zikora cyane. Urumva ko muri make ngo service zizihuta cyane ku buryo uzasanga abantu muri kiriya gihe, abantu benshi bazaba inzu zizaba zarataye n'agaciro, ku buryo abantu usanga nka company nzima izaba yagura karitsi nzima ku mafaranga menshi, noneho nyuma ikaza gukodesha ku mafaranga make. Avuga ko ahangaha abakire aribo bazahungukira kurusha abakene. Ikindi cya gatatu Elon Musk yavuze adefanda iyi mvugo, yavuze ngo working will become option. Gukora nk'uko nabivuze, kujya ku kazi bizaba ari hitamo ryawe, kubera ko uzareba amafaranga uhembwa ku kazi n'amafaranga yo kuba waguma mu rugo ameza azaba ari amafaranga yuko wakwigumira mu rugo, kubera ko icyo gihe ibintu byinshi bizaba bimeze nkaho gukora atari ibintu byihutirwa, kuko akazi kazaba kamaze no kuba gakeya, abantu benshi bahitamo kuguma mu rugo. Money will be lost, it's important. Avuga ko none ngo amafaranga azata akamaro kayo.
If everyone can easily obtain what they need, Musk argued that there will be much less reason to earn or accumulate money. Ngo niba umuntu yabona ikintu cyose ashaka, ngo rero nta mpamvu yo kuba wagira amafaranga, watunga amafaranga, wabika amafaranga mu rugo, kubera yuko ibyo ushaka byose urayibona mu buryo bworoshye. Ibyo rero nibyo Elon Musk yavuze ku byerekeye yuko amafaranga mu gihe cy'imyaka 10 nta gaciro azaba afite. None se wa World Economic Forum we abivugaho iki? Uyu mukambwe ari we uyu musaza wahimbye iyi World Economic Forum, ari we bavuga Klaus Schwab w'Umudage, wayitangiye mwaka w'1971, nawe akavuga yuko amafaranga muri kiriya gihe nabwo muri make nta gaciro azaba nkaho nta adahari, ariko kandi umuntu akaba yishimye. Atanga impamvu zikurikira zisa nkaho ari ziriya mpamvu za Elon Musk. Avuga ko ngo global economy, akaba ari naho aganira cyane climate change, artificial intelligence na public health na geopolitics. Ibi byose bizatuma abantu babaho mu buzima aho ibihugu bikize bizatuma amafaranga ajya aboneka menshi ariko akajya mu baturage, kandi ibintu byinshi bizaba biri mu maboko y'abakire. Kandi ahangaha bakaba kuri uyu musaza wabivuze kuri aya magambo, yavuze yuko ngo you own nothing and be happy. Abantu benshi bavuga ko ngo akenshi ngo ntabwo ari we wabivuze, ngo ahubwo babimwitiriye, ariko kandi bagaca bavuga ko babicamo ari amayeri yasohotse mu binyamakuru bivuga ko ari byo yashakaga kuvuga. Abenshi bakavuga ko ngo akenshi we akavuga, dore we abivuga adefanda ibyo bintu, yaravuze ngo people will necessarily rent or subscribe to the things instead of own them. Abantu uzasanga abenshi bajya mu gukodesha amazu cyangwa bakodesha imodoka, kandi koko biraboneka cyane. Usanga abantu benshi ubu ngubu batihutira kugura imodoka, ahubwo bazikodesha nk'amavane n'imodoka zino za Lexus, imodoka zigezweho, imodoka nziza, aho kugira ngo bazitunge. Ibyo byose rero bikaba bivuga ko you are happy but you own nothing. Ni ukuvuga ngo uryoheye imodoka y'abandi uyiryamo umunyenga, ariko ntabwo ari iyawe, urayikodesha. None ugasanga hari n'ibindi subscribe, ugasanga nka Netflix n'ibindi biganiro n'ibindi bintu, ukaba ariko nta mbaraga ubifiteho. Nko gukodesha wenda nk'imyenda, imodoka, appliance, ugasanga umuntu ahisemo gukodesha frigo mu nzu, ahisemo gukodesha heaters n'ibindi bintu portable, kubera ko adashaka kubitunga we, agashaka gusa ko bazajya baza kuba babimuha ubundi bakamuha serivisi akigendera. Bivuga ko aho ngaho nta na kintu na kimwe atunze, kubera ko ariko arabifite ariko ntacyo atunze. Bivuga ko amafaranga kuri we si kitabuze, ariko bagakomeza bavuga ko ibi bihe mu mateka bibaho. Hari igihe amafaranga aboneka, ariko hari n'igihe amafaranga agira gutya agatangira guta agaciro. Muri dusubiye inyuma mu bibazo babaje Elon Musk, ngo ese ko urimo kubwira abantu ko hari igihe mu amafaranga azaba nta gaciro afite, kandi ufite company zicuruza amasheya, bari abantu baguze amasheya urimo kubatera ubwoba. Aravuga ngo oya, ahubwo hariya niho abahanga bazabamo abakire. Yaravuga ngo ntacyo navuga ahangaha kugira ngo bamwe ntabaza kubicira isoko, ariko ibyo byose umunyabwenge uzi ibintu by'amafaranga wabigiyemo abizi, kiriya gihe nicyo gihe azakorera amafaranga menshi cyane. Abakurikiranira hafi rero iby'amafaranga, ibyo Elon Musk yavuze n'uyu musaza wa Schwab,
bavuga ko ari amarenga batanga ku bantu batuye ku isi ngo bamenye uburyo amafaranga agomba gukoreshwa. Batanga n'inama, baravuga ngo igihe cyose uzaba ufite umutuzo muri wowe, ufite freedom, ufite urukundo, ukunda abantu, aravuga ngo ibi bintu ntacyo bizagutwara muri rino hindagurika, kubera ko wowe amafaranga ntabwo ari igisubizo cy'ibibazo ufite. Ngo abazagira ikibazo ni abantu babeshwaho n'amafaranga, ni abantu bazi yuko amafaranga ari igisubizo cya buri kintu. Abo ngabo bo bazagira ikibazo kubera ko amafaranga bazisanga nta muntu uyakeneye, cyangwa amafaranga naho akenewe hakenewe amafaranga adafatika. Niho uzumva ngo noneho zahabu, za diyama n'amabuye y'agaciro nibyo bizaba bikenewe icyo gihe. Ahangaha rero ibi niyo makuru nahisemo kubategurira, tubabwira kugira ngo mbabwire ibiteganywa mu myaka 10 iri imbere, mu gihe aba bashinzwe amafaranga baba baturebera amafaranga, tuba tubigira ngo kandi burya ngo kwiga ni ukurebera ku bandi, no gukopera ku bandi ibyo baba bareba twebwe tuba tutareba, cyane cyane kuri bano bantu baba bazi amafaranga akorate, amafaranga abonekate. Bityo rero reka tubigireho turebe ese ibizaza mu myaka 10 bizaba bigenze bite. Icyo navuga ahangaha ngewe, iki ni igitekerezo cyanjye, nuko ibi ngibi akenshi ni ibintu bihera za Buraya, muri Amerika, bikaza gufata igihe kinini kugira ngo bizagere muri Afurika cyangwa no muri Aziya. Impamvu mvuze gutya nuko usanga nk'ibintu ahanga baravuga ibintu bya AI na robot. AI na robot bizakora muri Afurika nka nyuma y'imyaka 20-25 byaramaze kugera i Buraya. Mbibutse yuko n'ubu ngubu muri Afurika turacyafite ikibazo cya internet, mu gihe i Buraya internet atari ikibazo. Bityo rero bivuge ko aya ni amakuru navuga ko atakagombye kugutera ubwoba ngo ibintu birapfuye, ibintu tugire kugira ibibazo, isije kuduhindukiraho. Oya, ibi ahubwo ni abangaba bigiye kubaho, ni abangaba barimo bategura abantu babo mu myaka 10. Ubwo natwe twihe tuvuge ngo mu myaka 40 niko bizaba bimeze. Mukomeze mugire umunsi mwiza na hubuta. God bless all of you. Ciao, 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 ciao.